Alright, tujye ku isaha kumi niwe n'iminota 5:32 hamwe n'akecuru turi kumwe n'umuhanzi Peace mukora nawe umwihe yahageze mu kanya turimo kumva indirimbo arimo kutubwira ati nari nahiye hano numva umuntu hano muri studio muvuga ati ariko Peace nawe ugushye wambwa ugushye yigeze kuwa gatanu. Ah bon gushya ubundi n'ukwishima muri termezi z'urubyiruko. So nari nishimye rero nicyo kintu nari nshatse kuvuga. Akarimo aka ngakavuye akaba kagenda no kuwa gatanu uyu munsi turimo usibye yuko COVID yaraje ibintu yabitana cyane. Ariko nanone ushobora no gushya ari no gushya ushobora no gushya uri iwawe mu ugashya. Amakuru yawe ni bon kabisa. Duhoraga nagiye no turi Nyarutarama. Yeah. Wese si kera wa? Amen, ni kera kabisa. Ubu duruka turamira ibyanwa ntane ndabona wari wabaye umugabo wa. Ahubwo narabwogoshaga. Warabwogoshaga. Yeah. Hanyuma Peace. Turabizi yuko duheruka na kera ataraza muri ibibazo bya COVID ariko ibibazo bya COVID byaraje ku bahanzi rwose bakavuga ati natumerewe nabi rwose tumerewe nabi naho ubu ngubu bitangiye kujyana bironoha. Kuri Peace banza tubwire muri lockdown we byari bimeze bite. Niki cyane cyaguhugije cyo wakoraga? Bon, muri lockdown cyakoze wenda nubwo atari ibihe byiza ku bantu bari basanzwe wenda bakora. Ariko nibura kari n'akanya ko kongera gutekereza ku bintu ukora, kongera gutekereza intego yawe, kongera ukayisubiramo, vision yawe kongera ukayisubiramo, kongera byari nk'ishuri mbese, byari nk'ishuri kuri njyewe. Ni byinshi nigiyemo, ni byinshi narebaga kuri internet nkiga, byinshi ni imishinga myinshi napanze. Ya, ku ruhande rw'ibyiza. Ku ruhande rw'ibyiza. Hanyuma ibi byo? Ibi byo urumva, ni kwa kundi uvuga ati se. Nawe urabyumva kuguma iwawe, urugo, igihe kigera mu minsi irenga 10 n'ingahe. Ah, man. Harabanze twagiye duhura nabo akavuga ati uwo mwanya uko abivugaga akavuga ati twari twabonye umwanya wo kwitaho tubona no gusubiramo mu bintu twaherezaga abafanzi bacu katubite gutyo cyangwa se abakunzi b'umuziki kinyarwanda. Kuriwe harabavuga ati ngiye nakoze album yarangira undi ati nakoze indi mundi ati rwose kabisa naranditse kuri wowe bigeze ibiki? Kuri njye naranditse. Naranditse nk'indirimbo zingahe ugerageje? Zigera nko muri 10 muri 10 ngira ngo mu minsi iri imbere abantu baraza kubona umushinga w'indirimbo 6 zose napangiye muri lockdown. Yaka zose zizagera hanze rimwe ngira ngo icyo nicyo gikorwa cya mbere lockdown izabitumye kivuye kuri iriya lockdown twageze. Hanyuma ubu bitangiye kugenda byorohamo ariko muri icyo gihe twari muri itozo lockdown ni iki kintu wakumbuye cyane? Man, nakumbuye studio bya bindi bitabaho. Nakumbuye studio nkumbura abantu twahuraga muri studio mugeramo mugashya. Oya, ushobora no gushya kubera umuziki. Ariko nari nkumbuye studio, nari nkumbuye vibe y'abantu baba barimo, nari nkumbuye bana ibintu abandi inshuti zanjye, guhura n'inshuti zanjye, guhura na famiye, ibintu nk'ibyo. Ubu ni Peace turimo kuvugana nawe ha Musakati Radio nkwibutsa yuko amafoto ashobora kuza kuyasanga ndetse dufite hano na Fiston no mu kanya buriya muzajya mureba no ku rubuga kuri YouTube channel ya Kati Radio buriya ibiganiro abastari bose twazanye hano biba bihari. Hanyuma nanone hari n'igitego ushobora kuba watanga tuza guhereza umwanya, ushobora kuduhamagara cyangwa se ukaza kujya ku mbuga nkoranyambaga zacu ugatanga icyo ushaka kubaza. Minsi nyirongo si iminsi nk'itatu usohoye indirimbo, baze utubwire kuri iyo ndirimbo. Indirimbo ni indirimbo yitwa Icyo, n'amashusho yawe akaba yarasohotse uyu ni umunsi wa gatatu amaze kuri YouTube. Byagenze bite kugira ngo ukore amashusho kubera ko muri COVID ko bitoroshye? Nk'urugero ku ya ndirimbo ya WAP ya Cardi B arimo kuvuga ati rwose ibintu birimo kuduhenda rwose kabisa ati kubera COVID biraduhenda ati nk'ubu namaze gushora ibihumbi, yari yavuze ni ibihumbi 100 kundi ni ibihumbi 100 by'amadora cyangwa ibihumbi 100 byaje kubasura ku ndirimbo imwe gusa, ariko ngo amenshi amafaranga yagendeye muri iyo crew yose kugira ngo bayitesitinge, bayirinde, bashyiremo disitensi, bakore meya abantu barambira ubuzima bw'abantu batazajya kuri wowe. Tubonye amahirwe tukabona muri studio, wamanigeze gute kujya gukora iyo video? Iriya video rero twayikoze mu buryo buruhije cyane, byaraturuhije gusa kuko urabona unayirebye ubona ninjye n'umu actress urimo gusa. Ahantu rero byasabye, ahantu twagiye gukorera byasabye ko tuharara
kandi twahageze mu masaa 9 gutyo. Eh, urara na video vaccin wawe. Ah, oya. Nago na. Nago oya we kumva isaha zarageze turamurekura aragenda kuko deja ibyibanze yari yabikoze. Ariko twebwe twari nk'abantu nka bane batanu dusigara kuri location. Turavuga nta kundi reka dukora ibisigaye. Isaha za mu gitondo nizigera turataha. So urumva rero byari bigoye. Byari bigoye kabisa ariko iyo urumva muri gukora in team nta nubwo mumenya ko ibintu bigoye. Mubyibuka nyuma byarangiye. Ya urumva rero ntago navuga ngo byaratworoheye. Mu bijyanye n'amafaranga ya video turiza ko mbere yuko covidiza amafaranga matanga cyangwa se igiciro matanga kuri video bisigaye byaranahindutse cyangwa byanagiye n'umunsi cyangwa byagije urubanza tubwire dushobora kuba tutanabizi. Urumva ubu ngubu ntago ku bijyanye na video ntago byapfa guhinduka ngo bijye hejuru kuko bigiye hejuru nanone nta muhanzi wavuga ngo wakoze ibiraka. Ahubwo nyine amafaranga arakomeza akaba yayandi. Kandi tunibuke ko nubwo okay ntago twakoze muri covid ariko nanone twari wabashije gusavinga arasavinze hari amafaranga atakoreshaga bigatuma rero icyo iki gihe kigera hari ayagifite ashobora gushutingisha. So ku mafaranga rero nkeka ko nta cyazamutse nta n'icyamanutse. Peace uba mu rugo cyangwa uri bana? Ubu ngubu ndarindi mu rugo. Uri mu rugo? Eh, nanjye kugira ngo niba uri bana nibanjye kubaza ni byakoroheye gute kubera ko hano hanze ntabwo byari byoroshye. Umuntu adasohoka yenda atarasevize yabwa ikibazo. Anyway, reka twumve indirimbo ye nshyashya agatambare kamabwire yuko iyo barimo gushutinga bari crudini mutaza gutekereza yuko baba bari babyifungiye. Reka twumve iyi ndirimbo ye nshya hanyuma namutaza kohereza umwanya namugire icyo mutubwira. Ayo peace la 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 the beat machine peace ariko ubundi ugira girlfriend iminsi wapi eh ariko iminsi ariko ubundi wari umufite mu byagenze bite se sinavuga ngo byagenze byageze aho birarangira ari inde biturutseho sha bara gukatiye mane urimo kuvuga neza bara gukatiye oya bara ntabwo gukatira bara nshishije ho nabivuga ariko oya byageze aho ni kwa kundi ibintu bikonja tu kumva ibintu byakonje nyine mukabari impamvu ya ibihara ariko bon ntabwo ari ngombwa ko umuntu yayivuga tu ntabwo ujye umukumbura kintu kimwe tubwiye ikintu kimwe ukumbura ku ex wawe bona nabirenze nabirenze n'umushuti wanjye buriya yemeza kubibona neza umuntu baragukatiye kubera ko umuntu bakatiye niwe usanga afite agahari ntakibazo naba nasaze ahubwo byaragenze gutyo najyaga numva bizansaba umufuka uremereye ukunda umwunde kare wifuza gukora na collab undi nawe kagende mbere bamwana ni byinshi cyane urumva yuko bayi bishira canga anyway bure busubiza icyo ndebe kiri batwaje bon undi ravuga ngo niki cyakugoye muri music undi ravuga ati hana duheza gapera bon muhanzi nifuza gukorana nawe mu karere yes hari umuhanzi witwa Benso Benso ari ni muri Kenya yeah Benso wo muri Kenya kabisa ewan tamwemera kabisa kubera icyo mwemera ari afite style y'umuziki nkunda afite n'ukuntu yandika ibintu byiza cyane kabisa uri yavuze buri kicya kuguye muri musical yawe bon navuga ko ari guhozaho consistency byabaye nk'ibingora mu myaka yashize wenda ubu ngubu ni ikintu natangiye gukosora ariko mu myaka yashize byarangoraga ariko nabwo bitanturutseho ugasanga wenda kize hanze indirimbo abantu bakayikunda nziza ariko bakantegereza bakambura ariko ugasanga nanjye impamvu zatumye mbura ntabwo ari impamvu zanturutseho urumva bigenda bingora ariko muri iyi minsi ndi kugenda mbikosora
Nishi cha hindi tse kujia ngunu ni huo biko soke. Icha hindi tse numva numunganya wabone tse. Numunganya wabone tse. Wenda nubu shozi uche uche. Na partnership njenda njira na nawa anumu. Ya waraba video maker, audio producers. Tugakora kuburyo mba nzingo. Muziki indirimbo muri studio ariko mba ngomba kuba mfite n'izindi zigomba gukurikira mu kwezi kundi kugomba kuza aho ngaho nago gukina yamusira theater iyo yatubaga yenda uburaburaho wapi ahubwo hariya nta mwanya byashoboraga kuba bimbuza kuko theater nayo ni ikintu nacyo nashyiragamo imbaraga cyane na n'uyu munsi kana nabaho na mashirika urumva ntago navuga ngo niyo yambuzaga umwanya cyangwa ikihoya hari ukuntu kuko nagiye nsohora amahits ya mbere kera nko muri za 2009 nkora indirimbo zitwa zampamagara nakoze iki ariko abantu bakambura kubera iki kuko nigaga muri interne urumva ya consistency yarapfaga urebye amashuri ararangira iki bintu bi ariko ubu ngubu mpamye ko bigenda neza ngira ngo mu gihe kitararenga ukwezi kizanze indirimbo ya kabiri ya mbere nayo ifite amashusho ya kabiri ifite amashusho nakaye kantu rakaga kubera ko ho bazenda muri mashirika director wanyu nakaye kantu akora mu gihe mwakoze mwarushe yenda mu gukora practice kakunja kabasubiza mu imbaraga cyangwa se kongera gukumva yuko ari mwaho uri mu gitangira oh man oh pero aduha courage kabisa sinzi kupfa no kuko ni umuntu uri kumwe namwe ntabwo ari wa mu director ushobora kujya hariya gusa ikaba rero aba ari kumwe namwe so iri kumwe rero na director wawe kandi ukabona muri gufatanya muri byose mu yaba muri rehearsals ari gutanga ama idea ari kwandika script ari guhindura script muba muri kumwe urumva iyo muri kumwe biragoye kugira ngo be wumva urarushye iki nawe ubwe abashyiramo courage yo gukora cyane irirwaga nshakisha aho ngusokana hahenze ko nkunda nkwemeze bisa kujya mbere yo kujya kuri stage abantu benshi bagira udutendo twabo cyerekeye ku bahanzi bamwe barasenga abandi bakanywa amazi abandi bagateye induru abandi bakanywa amagi abandi bagatitira wowe ugiye kujya kusenga ukavuga ati the next artist on the stage ni bisa wowe bigenda bite ikintu cya mbere ubanza gukora kandi kiri routine utajya uvaho navuga gute taking a deep breath nabivuga gute mu kinyarwanda guhumeka ugashira impumu cyangwa se ugashira ubwoba hari ukuntu uhumeka kugira ngo wongere ugarure mood neza urebye ni icyo kintu mba ndi gukora gusa kubera ko mba ndi nervous mba numva nsa nkaho mfite ubwoba muri njyewe ariko nkagerageza kubyikuramo mpumeka kigerageza mbese kutagira ikindi kintu ntekereza nicyo kintu ugeze gukora kuri stage kuvuga mu buti kigi rwose kabisa ndasebye rwose kabisa kuri stage nigeze kwibagirwa naribagiye kabisa ndeba hirya no hino buri uwamfasha sinari nzi ko ibyo ngukorera nk'utuntu duto ari byo wikundira bebe ukanabinkundira hanyuma dusoza uvuze yuko hari indirimbo redi wamaze gusoringi hari n'izindi uvuze yuko uzasohora imeresson uyu mwaka se twaba tuzawusoza ufite nk'indirimbo zingabe bibitseho byanze bikunze zigomba kuba ari nk'indirimbo zigera mu icyenda ya kuko iyo EP navuze ifite igizwe n'indirimbo esheshatu ariko zicuranzwe mu bundi buryo mu buryo bwa guitar na piano gusa ni acoustic EP nyuma yayo ariko hazakurikiraho n'izindi ndirimbo wenda imwe cyangwa ebyiri ubundi umwaka tuwufunge neza atishaka twakoze cyane pisa turi kuri kumutuzanira ati arimba neza ati gusa aranshitije kwibagirwa ibintu bashyizemo bibaho ati hanyuma mbarize ikindi ngo yari yigeze kumvaho na rimwe cyangwa se kusanga hope ari umufana we cyangwa se arimo kumva indirimbo ze oya ntabwo nigeze nsanga ari
ari kumva indirimbo zanje yari yabikubwira bose cyane yari kumbwira za M yose ko uri amazi no kubyina sana efu sana kabisa okay hope katushimire ana ko ngo hope you peace yari ko nabyo ngira ya mahoro ni cyize byose bari byose ni bibi niba ari ikintu ushobora kubabwira abakunzi ba muzika nyarwanda ariko by'umwe ariko abakunzi bawe ya cyo nababwira ni ukubashimira cyane kubashimira ikindi bagakomeza kumfasha bagakurikirana umuziki wanjye deja ubu ngo mfite indirimbo yanjye hanze yitwa icyo iracyari cyashya ifite amashusho meza